Ntekereza ko kimwe mu bikunzwe mu Rwanda, muri Afurika no ku isi hazamo imyidagaduro, ndetse kandi muri iyo myidagaduro hazamo n'umuziki. Iki ni kimwe mu bivugwa na benshi ko bibaha kuruhura imitima yabo, nk'iyo ufite irungu, urwaye, wageranya amakimbirane n'umuntu cyangwa se ushaka kwibagiza ibintu byinshi. Umuziki ni kimwe mu bigushyira muri mood yo kwibagiza byinshi. Ese wakiyumva ute uramutse wisanze uri umwe mu bakunzi ba muzika ku isi bakunda kumva indirimbo, noneho ugasanga indirimbo z'icyamamare zikunzwe ku isi hose nawe urazikunda, noneho akarusho ugasanga icyo cyamamare mufite inkomoko imwe mu gihugu kimwe? Wakiyumva ute? Jya muri comment utubwire uko wabyakira. Mukaba mugiye kubana nanjye Bertrand muri iki kiganiro, muhawe ikaze. Isi tuyumviramo byinshi bitangaje nubwo bidatangaza benshi. Igihugu Amerika ni kimwe mu bihugu bikomeye ku isi, yaba mu iterambere, ikoranabuhanga, imyidagaduro, yewe ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ahangaha ushobora kwibaza ngo ese nshatse kuvuga iki? Ni uko umwe mu basitari ba mbere bakomeye muri Amerika no ku isi ari umunyarwanda, umuturanyi. Yewe nawe numva muvuga urasanga umuzi, JAY. Uyu ni umwe mu byamamare bikunzwe kandi binakungahaye cyane ku isi. Gusa ariko bitangaje cyane, JAY ni umunyarwanda. Ese koko ibi byaba ari ukuri? None se kubera iki tutagiye tumubona mu bikorwa bitandukanye by'abanyarwanda? Ese yaba afitanye isano ki n'umuryango mugari uvugwa ariko ntugaragare ku isi, ari naho bivugwa ko akura ubutunzi? Ndagusaba kubana nanjye kugeza ku musozo w'iki kiganiro kugira ngo uze gusobanukirwa byinshi ku buzima bwe. Jay-Z has 4 bars considered among the greatest in rap history. Let's break them down and see if you agree. Bwana Shawn wamamaye ku isi nka JAY ni umugabo wabonye izuba ku wa 4 Ukuboza mu 1969. Ni umwe mu bantu bakomeye ku isi mu bijyanye n'ubucuruzi ndetse n'umuziki muri rusange. Maginga ya uvuze ku butunzi bw'abahanzi ku isi ugasoza ikiganiro utamuvuze wafatwa nk'umubeshyi. JAY ufite ababyeyi, nyina witwa Carter Gloria, isa kitwa Agnes Leves. Gusa uyu se yahise ata umuryango, ubuzima busa n'ububagoye. JAY avuka mu muryango w'abana 4, akaba ari we muto bucura muri bo. Nyina wa JAY, Gloria Carter, uruko abajijwe kumva n'imvano by'ubwamamare n'ubutunzi by'umuhungu we JAY, asubiza agira ati: mu kumubyara ntabwo nigeze mpura n'uburibwe nk'ubwo nagize mbyara abandi. Kuva icyo gihe nahise ntangira kubona ko adasanzwe. Mood Forever ni indirimbo y'umuhanzikazi Beyonce Giselle wamenyekanye nka Beyonce, akaba n'umugore wa JAY. Yaciye amarenga ko umugabo we JAY yaba afite inkomoko mu Rwanda. Mu ndirimbo Mood Forever bigeze gukorana we na JAY, umugabo we n'undi muhanzi bita Chidrish Gambino w'umunyarwenya. Bloodline Rwanda. Mu gitero cyayo cya gatatu niho Beyonce yaririmbyemo ko umugabo we akomoka mu Rwanda. Yagize ati: Bloodline Rwanda, why would you try me? Why would you bother? Cyangwa se mugabo wanjye ukomoka mu Rwanda, kuki wangerageza, kuki wancanga? Muri iki gitero kandi nawe haraho agira ati: I'm the Nara, sister of Naruba Oshun. I am the Nala, sister Naruba Oshun. Yumvikanisha ko afite inkomoko muri Afurika mu bwoko bw'abayoruba bubarizwa muri Afurika y'Iburengerazuba mu bihugu nka Togo, Benin na Nigeria ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Indirimbo yitwa Mood Forever ni indirimbo nziza cyane, irimo ubusobanuro bwose. Ufata umwanya uze kwireba urumvamo ubusobanuro bwose. Ku wa 4 Werurwe 2021 nibwo ubutunzi bw'uyu mugabo bwatumbagiye ku kigero cya 40% nyuma yo kugurisha imigabane mu bigo bye bibiri bitandukanye. Tidal icuruza umuziki mu buryo bugezweho, aho yawugurishije na Jack Dozier wari nyiri urubuga rwa Twitter muri 2021 asaga miliyoni 297 y'amadolari y'Amerika. Gusa kuri ubu uru rubuga rwa Twitter rukaba ruri mu maboko ya Elon Musk, ari nawe nyirarwo. Ndetse kandi uyu JAY yagurishije imigabane mu kigo cye cyenga inzoga n'ikigo cya LVMH, aho yahakuye imari igera kuri miliyoni 640 y'amadolari y'Amerika.
Carter ni umugabo akaba na se w'abana batatu aribo Blue Ivy, Sil Carter na Rumi, ndetse n'umugore umwe ariwe Byose. Uyu Byose kandi akaba yarigeze kujya ku rutonde rw'abakire ba mbere ku isi muri 2014 kuko yaratunze asaga miliyari na miliyoni 400 y'amadolari y'Amerika, ndetse ubu ari mu birabura 15 batunze agera kuri miliyari y'amadolari. Kuri uru rutonde rw'abirabura 15 bakize ku isi, undi muhanzi uriho ni Kanye West utunze agera kuri miliyari 1 na miliyoni 300 y'amadolari y'Amerika, ashobora no kuba yariyongereye. Ese Shawn Carter wamamaye nka JAY ubutunzi bwe abukomora he? Urasabwa kureba iki kiganiro cyose niba uri umukunzi we umumenyeho byinshi bitandukanye, kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe no kunzogera kugira ngo ujye ukurikirana inkuru tuba twaguteguriye. JAY ubusanzwe abanje kuba imbata y'ibiyobyabwenge ndetse akaba n'umucuruzi wabyo mu gace yavukagamo. Yaje gutangira urugendo rwe rw'umuziki abijyanwemo n'umuraperi wari inshuti ye wari uzwi nka JO. Iki gihe hari mu mwaka w'1989 ubwo yari afite imyaka igera kuri 20. Iki gihe JO na JAY bakoranye indirimbo yari imeze nk'icyigisho bayita Originators, ndetse yanaje gukundwa na benshi. Iki gihe ntabwo JAY yari agahindura izina ngo yiyite irindi zina, ahubwo yahise ahitamo kwita izina rijya gusa n'irya mushuti we wo mu bwana JO, undi nawe yita JAY, ariwo twumva ubu ngubu. Gusa bose bakaba barabikomoraga ku nzira yari iri muri ako gace ka Bloodline yacururizagamo ibiyobyabwenge GZ. Gusa nanone bikajya gusa n'izina yiyitaga akiri umwana JAY. Nyuma yo gutangira urugendo rwa muzika, bwana JAY ubu uri kubarirwa mu miliyari yatangiye akora indirimbo zimwe zigakundwa izindi ntizihabwe agaciro. Nyuma yaje no gukorana indirimbo n'inshuti ye yo mu bwana Biggie na Tarias bari bariganye mu mashuri yisumbuye. Iyi ndirimbo iri mu zaciye amayira. Ahagana mu 1996 nibwo we n'inshuti ze bashinze inzu y'umuziki bayita Rockefeller Records. Iki gihe nibwo bisa nkaho umucuruzi w'ibiyobyabwenge JAY yari ahombye yinjiye mu ishoramari rinonosoye kandi ryemewe n'igihugu rimuganisha ku bwamamare muzika. Nyuma yo gutangiza uyu mushinga mu 1996 yahise ashyira hanze alubumu yakunzwe cyane yise Reasonable Doubt, isa niyamuciriye inzira. Iri shoramari ry'inzu irebera inyungu igatunganya indirimbo zabo yatumbagije ubwamamare ndetse n'ubutunzi bwa JAY. Rockefeller Records yatumye JAY akora alubumu yamutije umurindi mu gukora imishinga irimo ubucuruzi bw'inganda z'imyenda, inganda zikora inzoga, ndetse nyuma yaje no gushinga ikigo gikina umuziki mu buryo bugezweho Tidal, ari nayo aherutse gushyiramo imigabane n'uwahoze ari nyir'urubuga rwa Twitter Jack Dorsey muri 2021. Biravugwa ko JAY yaba afite amafaranga angana na miliyoni 425 y'amadolari y'Amerika, ashobora no kuba arenga. Muntu Ki naho ubundi butunzi buri mu bikorwa bitandukanye birimo nka Aba Sweet Green, Ethos na SpaceX. Yewe twongeyeho ibyo Beyonce afite nawe ubwe, yose kuri ubu ni biliyari 3 na miliyoni 40 y'amadolari y'Amerika. JAY yigeze kuvuga amagambo akomeye atigisa isi yuko muri 2050 bishoboka ko abantu bazajya bamuramya mu cyimbo cy'Imana kubera ubutunzi burenze ibitekerezo by'abana b'abantu. Mu bindi bintu bitangaje cyane kuri JAY harimo nubwo yajyaga ajya muri studio agiye gukora indirimbo nta kayi cyangwa urupapuro afite, kandi akaba agiye guhura n'abandi bahanzi bakomeye bafite amafaranga n'impano. Nuko we agafata imirongo y'indirimbo ishobora kumara iminota 10 akayiririmba akarusha babandi. Ngo ndetse we yajyaga yumva injyana y'indirimbo runaka ubundi akayitega amatwi, iyo njyana ikajya kurangira nawe yamaze guhimba indirimbo muri iyo njyana yumvaga. Gusa abahanga mu by'ubuvuzi bavuga ko yabishobozwaga n'ibimugi yanywaga. Niba wakunze iyi video ntibagirwe gukanda like na subscribe. Ujya no muri comment utubwire izindi nkuru wifuza ko twagutegurira mu biganiro byacu by'ubutaha. Mwari kumwe nanjye Bertrand, nawe ubutaha.